icyizere satani akugerageza kugira ngo abe nk'ushaka gucalenjinga Imana ngo ayereke yuko wowe ntacyo ushoboye, ayereke ko wenda wowe ushobora kutayigirira umumaro, ariko Imana ibizi ko bizarangira. Niyo mpamvu ujya gutsindwa mu kigeragezo ntabwo ari ikibazo cy'Imana, kiba ari ikibazo cyawe, kuko Imana iba yakwizeye. Yesu nashimwe inshuti z'Imana, ndabashuze mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Muri amasaha nongeye kongera kugaruka imbere yanyu nshimira Imana ko yongeye kumakanya ko kuganira namwe ijambo ry'Imana. Nukora ko ari ubuntu bw'Imana, nanjye Imana iba yangiriye, ntago ari kuba ntasanzwe, ahubwo nuko nkorera Imana idasanzwe. Imana yacu niyo iduha icyo tuvuga, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo ijambo yahozeho kandi ijambo yahoranye n'Imana, rikavuga ngo nta n'ikintu na kimwe cyaremwe kitarimwe nawe. Urumva rero kugira jambo biduha ijambo ryo kuvuga. Imana ibaho umugisha. Tugiye kuganira rero ijambo ry'Imana riri muri Luka igice cya 4 turahera ku murongo wa 3. Dukomeze tumanuka tugenda tuganira ijambo ry'Imana, tureba n'iki Imana yashatse ko tuganira uyu munsi, tureba n'iki Kristo atwigisha uyu munsi. Turadufata umwanya munini cyane wo kwiga ku buzima bwa Kristo, kuko nibwo buzima bwejejwe kugeza avuye ku isi. Nubwo abo yasize yavuze ngo muzakora kurusha ibyo nge nakoze, ariko niwe tureberaho, niwe waje mu isi ayivamo atayicumuriyemo, ahubwo ayivamo akoze misiyo yamuzanye. Natwe dufite misiyo zatuzanye, hari icyo bereho hano ku isi, hari icyo waje gukora, kugira ngo turebe koko nimba koko nawe ushobora kuva ku isi wararangije misiyo yawe. Birashoboka ko utayirangiza kubw'uburiganya bw'umwanzi Satani, ariko kubw'imbaraga z'Imana ugomba kuyirangiza, kuko nicyo yari igambiriye. Reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Umurongo wa 3 aravuga ngo umwanzi aramubwira ati, niba uri umwana w'Imana bwirira ibuye rihinduke umutsima. Yesu aramusubiza ati, handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa. Amen. Reka tube turekeye ahangaha. Igihe Kristo yaramaze kuza ku isi, yagiye abatizwa na Yohana. Amaze kubatizwa yuzuza umwuka wera. Amaze kuzuza umwuka wera ngo ajyanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa. Ageze mu butayu umwanzi aramusanga. Ubwo mu magambo make ndagira ngo mwumve yuko ugerageza burya ni Satani si Imana, nkuko abantu bajya bavuga ngo Imana yarangerageje. Satani ukugerageza, Imana ikamwihorera. Unarebye Yobu uko byagenze, Satani yagiye gusaba Imana kugira ngo agerageze Yobu. Ntago ari Imana yagize isaba Satani ngo agerageze Yobu, ahubwo ni Satani ugerageza bitewe n'icyo aba yakonyemo Imana ikwizeyemo. Nagira ngo abantu babyumve neza, Imana igufitiye icyizere, Satani akugerageza kugira ngo abe nk'ushaka gucalenjinga Imana ngo ayereke yuko wowe ntacyo ushoboye, ayereke ko wenda wowe ushobora kutayigirira umumaro, ariko Imana ibizi ko bizarangira. Niyo mpamvu ujya gutsindwa mu kigeragezo ntabwo ari ikibazo cy'Imana, kiba ari ikibazo cyawe, kuko Imana iba yakwizeye. Imana iretse ukagerageza iba yakwizeye, kuko ibizi neza ko ushobora kubasha gutsinda cya kigeragezo. Iyo utsinzwe rero ni wowe uba wagize ikibazo. Ahangaha rero Kristo nawe yarageragejwe, nkuko Yobu yageragejwe. Satani araza aramubwira ngo niba uri umwana w'Imana fata umutsima uwuhindure urye. Ariko reka tubanze twibaza, nuko Satani yarafitiye impuhwe Yesu ashonje? Oya, ahubwo nuko yashakaga kugira ngo amugushe mu mutego. Nawe ubwawe rero ntabwo Satani azagutinya kukugerageza kura ko yagerageje na Yesu. Ahangaha rero ikintu nashatse kugira ngo tuganireho ni iki. Nashatse kugira ngo tuganire ku kintu cyo kureba nimba koko ibyo twemererwa byose dufite uburenganzira bwo kubikoreshereza igihe cyose dushakiye. Yesu yari afite ubushobozi bwo gufata iribuye akarihindura umutsima akarirya, ariko ntabwo yigeze abikora kuko yabonaga atari igihe cyabyo. Ni na ngombwa yuko yemera ko icyo kintu kimugeraho, nubwo afite ubwo burenganzira bwo guhindura. Hari igihe Imana igiye ivugana natwe atubwira ngo nguhaye ubutware bwo kuvuma no kuvumura, nguhaye ubutware, uzakuvuma nanjye nzamuvuma, uzavuma nanjye nzamuvuma. Ugasanga umuntu agendeye kuri icyo kintu yirirwa atera abantu ubwo babwira ngo njyewe nakuvuma, njyewe nakuvuma, njyewe mfite ubutware bwo gukora. Ariko ntabwo ubutware Imana yaguhaye ari ubwo gukoresha mu byo ushatse byose n'ibyo utekereza byose, ni ubwo gukoresha mu gihe ari ngombwa. Igihe ari ngombwa, igihe cyose bibaye ngombwa yuko Satani aguteye cyangwa se ateye undi muntu, wowe ufite ubushobozi bwo kuvuma Satani akava muri uwo muntu cyangwa se kumutesha agaciro. Hanyuma Yesu ntabwo yigeze yemera gufata ubwo burenganzira n'ubwo bushobozi yari afite ngo narangiza abukoreshe muri ako kanya. Afata umugati afata ibuye rihindura umugati. Yaramubwiye ngo ibyo ni nka bakambwiye ngo ibyo ndabishoboye, ariko rero ntabwo yigeze muhakanira ngo ntabwo nabishobora, ntabwo ndanabikora, ntabwo ngo sinshaka. Yaramubwiye ngo umuntu ntabwo atungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'ijambo riva mu kanwa k'Imana. Niko yamubwiye.